Neza neza hashize iminsi itari myinshi cyane, ni ukuvuga ngo ya minsi ibarirwa ku ntoki, umugani w'Abanyarwanda, Umujyi wa Kigali ushyizeho inzira ya bisi mu mujyi rwagati, unasaba abaparikaga ku nkengero z'umuhanda kubicikaho. Ni itangazo ryari ryasohotse rigaragaza ko guhera ku wa gatanu tariki 24 Mata 2026, ku nkengero z'umuhanda wa Hotel Gloria, isoko rya Nyarugenge, Quartier Commercial, City Plaza, hatazongera guparika imodoka kugira ngo hashyirwe inzira ya bisi, ni ukuvuga ngo inzira y'imodoka zihanyura zidahagarara ndetse n'iy'abanyamaguru. Gusa kugeza ubu ibimenyetso byo mu muhanda byamaze gushyirwaho bigaragaza inzira z'imodoka zikomeza ndetse n'umuhanda wihariye wa bisi. Abazi neza mu Mujyi wa Kigali, ni umuhanda umwe gusa, naho ahandi hazwi nka Quartier Mateus imodoka zizakomeza nk'ibisanzwe, kimwe n'ibikorwa byakorwaga munsi y'isoko rya Nyarugenge, nta kizabikoma mu nkokora. Ubusanzwe ku isoko rya Nyarugenge hahurira imodoka nyinshi z'abagiye kurangura ibiribwa n'ibinyobwa bitandukanye, kandi iyo mirimo irakomeje nk'uko bisanzwe. Ku isoko rya Nyarugenge atemerewe guparikwa imodoka no ni ku muhanda uri mu marembo ya ruguru werekeza kuri City Plaza. Bamwe mu bacururiza muri Quartier Commercial bagaragaje ko kuba imodoka zitari guparika imbere yabo nk'uko byari bimeze mbere bizajya bituma ibyo bacuruza birushaho kugaragara bitandukanye na mbere. Ku rundi ruhande, abacuruzi bafite imodoka bo bagaragaje ko bibabangamiye kuko boroherwaga no kugera ku kazi kandi bagaparika aho bareba. Umwe muri bo yatangarije Ingiro TV ati: "Twazanaga imodoka tukaziparika aho tureba kandi bikatworohereza kugera ku kazi. Ubu ntabwo bishoboka, kandi murabizi ikibazo cya parikingi nke muri uyu mujyi ni iyindi ngingo." Ubwo Umujyi wa Kigali watangazaga ko hagiye kujyaho ibisate by'imihanda byahariwe bisi gusa, werekanye ko hazanashyirwaho bisi izajya izenguruka mu mujyi rwagati, nko ku isoko rya Nyarugenge, inyubako ya City Plaza ndetse n'ahandi, izajya izenguruka ku buryo umuntu ashobora kuba yagenda mu mujyi rwagati atagombye gutega moto. Muri rusange, mu Mujyi wa Kigali hashyizweho ibisate by'imihanda yagenewe imodoka zitwara abagenzi mu rwego rwo kwirinda umuvundo w'ibinyabiziga no gushishikariza abantu guhitamo gukoresha imodoka za rusange. Mu bisubizo iyi gahunda izwi ku izina rya Dedicated Bus Lanes izaniye Umujyi wa Kigali harimo kugabanya akajagari kabonekaga mu muhanda ndetse no kugeza abagenzi iyo bagiye byihuse cyane nta nkomyi, dore ko kugeza Umujyi wa Kigali watangaje ko aho iyi gahunda igeze iri gutanga icyizere mu kuzana ibisubizo birambye. Kuri mikoro z'Ingiro TV, Ngendi Nsabimana Cedric Rukundo aka NCR, i Nyarugenge mu Mujyi wa Kigali. Mugire ibihe byiza, asante, asantene.